burya ingingo wizeye uzaheraho si umucamanza yari akuburanisha. Umushinjacyaha we rero yahise abigira ingingo ahubwo ndetse ikomeye, avuga ko mu byamuteye mu byateye ubutabera cyangwa se ribu kujya kumufata harimo imyizerere ye ari gushyira imbere ko nta kitwaye inshingano mbonezamubano itubahirijwe. Fraterine Ngabo nziza Jean Pierre yareze ku itariki 9 z'ukwa 2023, Yongwe yarafunzwe ku itariki ya mbere kwa 14, yivugira ko yashatse Yongwe ngo amusengere kubwo ibibazo yari afitanye n'umugore we. Uwo munsi baraganira, Yongwe asaba uyu Pierre amafaranga miliyoni 3 mu buryo bwo kuyamuguriza, cyakora amubwira ko afite miliyoni 2,500. Ushaka gukurikira inyigisho zose zabayeho ni kuri Kunda Ubwenge TV, ko byose abari kuri telefone n'abari nubwo wabahehe uragikurikira. Ubwino muhari nubuhe ubundi yavuze ko kuba Apotre Yongwe yivugira yuko imyizerere yiwe ariyo yamuhaga kwakira amaturo biragaragaza yuko ngo iyo myizerere atanayireka ari nacyo kibahesha kumugumana. Ibyo byatumye dutaha tuvuga ko ibintu bikaze bitari buze koroha. Ubanza gusomwa turababereye Bakunzi bakunda Ubwenge TV birangiye. Uwo bita Harerimana Joseph uzwi ku izina rya Apotre Yongwe birangiye akatiwe iminsi 30 yo kubagumyemo. Ariko mbere yuko tubabwira ibyo bakomeje gushingiraho bamukatira, reka tugaruke ku byabanje mu rukiko ku munsi we wa mbere wo kuburana hano ku rukiko rwa mbere rw'ibanze rwa Gasabo. Yongwe yatangiye yisobanura agira ati, njyewe Harerimana Joseph natangiye ivugabutumwa za 2023 hagataho mfite umuhamagaro ndetse Imana impera umugisha ku bantu cyane. Nafashwe ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 10 2023, mfatwa ntawe unshinja ahubwo unshinja aboneka maze kugeramo. Yongo yakomeje agira ati, kuko nakamaturo nta mutima ubinshinja ahubwo ni myizerere yanjye ibimpata, cyane ko n'abampaga amaturo nabo babiterwaga n'imyizerere yabo. Noneho akomeza agira ati, abantu bampaye amafaranga nabizera ibyo mvuga, ntawe nambuye nkangisha ibizaba. Muzi ko benshi bavugaga ko yabakangishaga ko ibintu byinshi umwuka wera yamubwiye ko bizabakomerana n'ibindi bijyanye nabyo.
akomeza asaba ko yaburana ari hanze. Umwunganizi we mu mategeko uwo bita umwavoka asubiza agira ati “Si ubwa mbere twunganira abantu, igitangaje kuri Harerimana Yongwe nuko yafashwe mbere y'uko agira umuntu umurega hagaragaye hagashakishwa abamurega nyuma. Ikirego cya mbere cyatanzwe nicyo wita Fraterine niwe wagiye kumurega cyakereza ku itariki 6 ubwo arashize iminsi 6 atawe mu nzu y'imbohe. Umugenza umwunganizi wa Apotre Yongwe akomeza agira ati mbona akurikiranyweho ibyo akurikiranyweho ari iby'abwiriza ndetse ananizereramo. Ntekereza ko ingingo ya 37 y'itegeko nshinga ya Repubulika y'u Rwanda umunyarwanda wese afite imyizerere ndetse n'uburenganzira bwo gusenga no gutura uko ashaka n'ibindi bijyanye nabyo. Akomeje atanga urugero rw'ibyo Yongwe yavuze agaruka kuri Bibiliya ati kubimufatira agafungwa no guhonyora uburenganzira. Ndimo ndabasubirira mu byo mu byagarutsweho n'umushinjacyaha n'umwunganizi wa Apotre Yongwe ndetse n'umucamanza yewe na Yongwe ubwe mu rubanza itariki 26 ubwo hari ku wa mbere nicyo gihe Yongwe yaburanye bwa mbere mu rukiko rwa mbere rw'ibanze rwa Gasabo uyu munsi ni 26 z'ukwezi kwa 14 nibwo yasomewe. Yego rero umwunganizi yongeyeho ko Imana idakoreshwa nka telecommande ku buryo Yongwe yazizwa iby'Imana yari bukore. Mbonero kubwira abakristo baba mu nsengero n'abandi bahanuzi bagenda bakandagira abantu babumvisha ko batemeye ibyo bahanura bakoze ikosa ntabwo Imana ikoreshwa nka telecommande. Uyu mwunganizi wa Yongwe bivuze neza cyane ko Imana idakoreshwa nka telecommande mu by'ukuri burya ibyuzi n'abandi barabizi. Ariko iyo abantu bajya gutera abandi ubwoba mu buryo bw'imisengere babumvisha ko kuba utari kwemera ibyo bavuga uri umunyabyaha ndetse utazajya mu ijuru. Ariko iyo bigeze imbere y'amategeko dusanga mu by'ukuri nabi ibyo bavugaga batari babizi. Nicyo navuga. Mwunganizi yagize ati nyine ntabwo Imana ikoreshwa nka telecommande ku buryo Yongwe yagombaga kuba ahora avuga ari Imana imubwiye. Muri makeya nabo basanze ari ikibazo. Mu nyandiko ya Bugingo Fraterine yagize ati nagurije Harerimana Joseph Rowe bita Apotre Yongwe amafaranga. Ingingo ya 17 y'itegeko nshinga iravuga ngo nta ushobora gufungirwa inshingano mbonezamubano itubahirijwe. Fraterine ngabo nziza Jean Pierre yareze ku itariki 9 z'ukwa 2023 Yongwe yarafunzwe ku itariki ya mbere y'ukwa 14 yivugira ko yashatse Yongwe ngo amusengere kubwo ibibazo yari afitanye n'umugore we. Uwo munsi baraganira Yongwe asaba uyu Pierre amafaranga 3 million mu buryo bwo kuyamuguriza cyakora amubwira ko afite 2,500,000. Bavandimwe mujye mukurikira bene ibi ngibi niyo mpamvu twifuje kubanyuriramo muri make ya muncama cy'urukiko rwa nzu y'ibyo bintu kuko nta kamera yiremerewe imbere nta na audio cyangwa se recorder yari yemerewe gufatirwa hariya imbere. Niyo mpamvu twakoresheje kwandika ibyavuzwe byose ni wariwe wese wafataga ijambo mu rukiko kugira ngo tuze kwibagezaho. Ariko kandi bifite n'ikintu bivuze cyane cyane ku bantu birirwa mu nsengero bakaziza abandi kutazirirwamo. Mujye mukurikira bene ibi bintu mutazajya mushiduka mukandagiye mu ruzi mu rwita ikiziba. okay yego dukomeze. Umwunganizi wa Apotre Yongwe agomeza agira ati ese koko nyakubahwa presidente birakwiriye ko muri 2023 umuntu yaba gifungirwa inshingano mbonezamubano zitubahirijwe? Ubwo ugomba no kujya utekereza ukanagerageza kumenya inshingano mbonezamubano ni izihe, zivuga kuki, zerekeye iki. Ejo tutazakora amakosa, abantu benshi bikorera ibirego n'imanza ati tugiye kuri RIB, ariko nabatangariza ko RIB ya kera siyo y'ubu. Mu Rwanda barimo barakora neza cyane kugira ngo RIB ijye kugufata iguhe konvokasiyo ikonvoke umuntu ubu wajyanye ibimenyetso bifatika apana kwiriza no kwisaza ngo urabeshyere umuntu bamufunga uko ubishaka. Icyo Bibiliya ubwo ni umwunganizi icyo Bibiliya ibwiriza ni ukuri ni ku bintu bibiri ngo abakiranutsi bazahabwa ubugingo buhoraho ikanavuga ko abanyabyaha bazajya mu muriro bakarimbuka.
ntabwo uwasomye uwo murongo wamuziza ko yawusomye cyangwa nguzize bibiliya ko yakangishije abantu ko abatizera bazarimbuka uyu ni umwunganizi bavandimwe bibiliya yitaweho cyane ku itariki 23 hari kuwa mbere mu rubanza rwa mbere rwasomwe cyangwa se rwaburanishijwe Apotre Yongwe bibiliya yagarutsweho cyane kugeza ubwo banavuze ngo niba bibiliya ivuga ngo abizera bazajya mu ijuru abatizera bazarimbuka ninde watinyuka guhanira bibiliya ko yakangishije abantu ko bazarimbuka ese ninde watinyuka guhanira uwavuze uwo murongo akawusoma abwira abantu ko bibiliya ivuze ko abatizera ntibihane bazarimbuka bishatse kuvuga iki wowe usoma bibiliya itondere umurongo usomye witondere n'ubusobanuro ugiye kutangaho kuko mu rukiko byagarutsweho cyane bishatse kugaragaza ko Yongwe ntabwo azize ibyo yasomye muri bibiliya ahubwo azize ibyo yasobanuraga n'ibyo yahanuraga reka tukomeze turebe ngingo ya 174 ubushinjacyaha busoma ko kwihesha ikintu cy'undi ari icyaha birumvikana ari cyo bise escorque ntabwo Yongwe yigeze yidentifyingaho ku kintu kifatika akizeza umuntu ahubwo yidentifyingaga ku buhanuzi ku bidafatika biri spiritually mu ndimi z'amahanga nibyo Yongwe yidentifyingaga kubera ko bamwe babigereranya no kubera agiye asa n'ubashinja cyangwa n'ubasezeranya ibintu bifatika ariko ntabwo yagombye kuba bizira yabasezeranyaga iby'umwuka wera ngo amubwiye kandi abo nibyo bizeraga bibaye bityo abanyamadini bose bagezwa mu butabera mu rwego rw'amategeko igihugu cyacu kigenderaho nta muntu wakagombye kuba afungwa nuko n'ukuri ku myizerere ye no ku misengere ye mbonera kubwira abadukurikiye ngo ntugacire umuntu rubanza ku byo yizera leta y'u Rwanda iha umuntu wese ubwisanzwe n'uburenganzira yasenga yunamye yasenga agaramye yasenga agenda yakitwikira mu mutwe uko yabikora kose niko leta y'u Rwanda iha uburenganzira bw'umuntu umuntu mu misengere ye yasenga yirije cyakora ngo umuntu bazafata yirije ngo yicishije inzara ngo bazamukanira umukwiriye ntabwo ibyo bintu muzabikurikirana ariko negeza mbyumvaho ntaho nabisomye bavandimwe mutazantwara nabi ngo ndigukwiza ibihuha ariko negeza mbyumvaho ni nko kuvuga ngo mburese ajya amenya uburenganzira bwe bugarukira atazatera ibuye ku karere umushinjacyaha yagize ati twese turi abagaragu b'amategeko guhabwa uburenganzira n'itegeko nshinga duhabwa uburenganzira n'itegeko nshinga ariko ntidukwiye kuburenga ngo budutere gukora ibyaha Harerimana siwe wa mbere uregwa ibyaha bikorerwa ku mbuga nkoranyambaga bavuze ko Yongwe yafashwe nta muntu uratanga ikirego bibaye ibishoboka inshingano yo gukumira iza mbere bishatse kuvuga ko mu gihe bo bamaze gukeka no gukemanga aho ibintu biri gukorerwa byateza umutekano muke n'impagarara bashobora no kuza gufata umuntu ngo nta uramurega cyangwa nta uramushinja aho icyaha cyamariye kugaragarira ntibibuza ko habaho gukumira hakiri kare uyu ni umushinjacyaha icyo gihe ku itariki 23 mbatangariza ko ibyavuzwe icyo gihe byatumye abantu bose bataba bafite impungenge ko Yongwe bishobora kutazamworohera niyo mpamvu tubisubiyemo rero ahangaha bakomeje bisobanura maze umucamanza aza kubaza Yongwe ngo ko kuvuga yuko ngo no mu byo akoraga na business irimo uri mu businessman nyamara waragiye utangaza ko utunzwe n'amaturo imodoka ari amaturo amashuri ari amaturo inzara ari amaturo aka kanya kukiri kwivuguruza kubyo yavuze mbere no kubyo watangiye uvuga ubu businessman buje gute rero bavandimwe mbabwire ngo umucamanza nayo yakomeje agira ati Yongwe yasobanuye ko imyizerere ye ariyo yamuteraga gukora ibyo akora akaka amafaranga mbere abandi akabasengera yewe na magingo akiyo myizerere yakora muri bibiliya akiyifite ngo none dufite impungenge iyo bibiliya kigihari Apotre Yongwe akakiyisoma none twamurekura by'agateganyo yagera hanze iyo myizerere akayikomeraho kandi mu byatumye tumufunga hari iyo myizerere ye nyamara Apotre Yongwe yari yisobanuye neza agaragaza ko imyizerere ye yagombye kubimufasilita kuba yafungurwa by'agateganyo burya ingingo wizeye uzaheraho si umucamanza yari akuburanisha
umushinjacyaha we rero yahise abigira ingingo ahubwo ndetse ikomeye avuga ko mu byamuteye mu byateye ubutabera cyangwa se ribu kujya kumufata harimo imyizerere ye ari gushyira imbere ko nta kitwaye byahise bica amarenga ko ibya yongo bishobora kutazoroha uyu munsi wa none rero nibyo twajemo twatubanyuriyemo mu ncamakeya ibyakomeje bihihizwa n'ibyakomeje kuganirwaho nuko byarangiye kuri izo tariki 26 ari ku wa mbere uyu munsi ku wa kane ku isaha y'isaa 10 yongwe ntabwo yaje ariko urubanza rwo rwasomwe birangira bamukatiye iminsi 30 tena yo kuba afunze rero bavandimwe ubwo umushinjacyaha yagize ati nyakubaho umucamanza nyakubaho presidente ndasaba ko iperereza ryimbitse ndetse n'amakuru ahagije kuri yongwe yakomeza gushyirwa mu imbaraga ibyo bica amarenga ko mu byukuri yongwe ashobora kuzatindamo nyamara rero twabakishije aka video kare ku buryo ki abantu bari bagiye kurwana baziza kugambanira n'abagambanira yongwe biri kuvugwa mu buryo butandukanye turi buze kubashyiriraho uwo yari ya mafaranga w'umuhanzi ndetse yakomeje avuga ngo nge sinari nzi yuko ibyo mvuze byatuma bamufunga none kagumye amazi zishyurwa nani numuse naje kumenya rero ranze duhuye urambaza ngo ese niba bamukatiye nge nzishyurwa gute ikibazo cyo kwishyurwa uracyari kukirukaho kandi warakugira cyane cyane giye cyose nge niyo hamara n'imyaka 30 twatukiri kumwe gusa nta wazagaheza ese ndiri mu kimara kuyimuhereza aka kanya nawe yaregerese yataza kumufungisha ahubwo akamwegera buhoro buhoro kuko nubwo bimeze gutya Apotre yongwe ni umukozi w'Imana kandi mu byukuri bavandimwe tujye twemerana twese dukora ibyaha niko bibirivuga ngo twese twakoze ibyaha turabo murabizi cyane musoma bibiliya ntabwo wagombye gukira umuntu rubanza ngo wumve wanamujyana muri ribo no mu mategeko kubera ikintu kimwe yagukoreye wakagombye kumusanga ukamusanga ejo cyangwa ejo bundi bikarangira neza Imana ibaho umugisha rero turagomeza tubagezeho amakuru yose kamwe ku kandi kukundo byagenze hano ku rukiko urubanza rwamaze gusomwa yongwe yamaze gufungwa twihanganisha yongwe kandi n'umuryango we kubw'amahirwe arije yazaburana gatsinda kubw'amahirwe arije Imana yazamwibuka birashoboka cyane kandi namwe mu mwizerere munamusengere nta bidasanzwe yongwe azize na gutazira cyane ko biri ari ibyerekeye urusengero twese tuzisengeramo shobora no kuzigwa ko watuye nta wamenya kuba yarazize ko yakamaturo nawe utura amaturo ntumuvugireho ushobora no kuzizwa ikindi kitari amaturo Imana ibaho umugisha rero ngira ngo nibyo twakomeje gukurikirana ariko kandi murakomeza muza kumva n'abatanga buhamya kubya yongwe kubya Apotre yongwe sawa God bless you so much.